abisi nimucogore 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 abisi nimucogore ukimana nayo nicogora kugirira neza abantu yacogora twashira kuko satani numubisha yirirwa jara jara yirirwa arasa amasaso agatuma ingabo zayo ndetse n'abikoresho byayo bikirirwa bihiga ubwoko bw'abantu bakabagirira nabi batazi yuko imana ibareba ariko icyo mbabwira ni uko imana idacogoye izabakoze isoni nk'uko yakojeje isoni umwana w'ingabo uyakojeje isoni Sawuli yahigaga abana b'imana ubutitsa yakojeje isoni Sawuli yahigaga abana b'imana ubutitsa Uwiteka ntacogora yareze uwahigaga abana b'imana iramuhiga imwereka yuko ridahuye nawe Sawuli yari umugizi wa nabi yikangaga ubuhanga njye afite n'ingabo ze bumvaga bafite agaciro muri iyi si bumvaga yuko basimbuye imana ariko Uwiteka siko areba ntagana umwana w'umuntu ngo yibeshye ntagana umwana w'umuntu ngo agire urugomo nkabo ahubwo agira urukundo abese nimucogore ntago imana nayicogoye abese nimucogore nimusenge mushyize umwete mwereke musuke amaganya imbere y'Uwiteka n'abiziraheri nk'uko bayasutse basutse amaganya n'umubabaro imbere y'Uwiteka irabyandika yabatabaye batunguwe ibakoze isoni abarwanyaga abana b'imana yabakojeje isoni abese nimucogore kuko imana yo ifite imbabazi ifite ibitabo yandika amadosiye y'ubugizi bwa neza cyangwa ubugizi bwa nabi dore yafashe Sawuli imwicana n'ingabo ze yirakanaga kuko yashakaga kwereka abisi ko iyi si atari yabo iyi si yayiduhaye twese kugira ngo tuyibemo dukundane kandi dukunde aba n'aba bantu uya kurwanya umwana w'imana imana yemeye ikunda buryo ijya mwereka yuko idahwanye nawe yageretse umugabo farawo n'ingabo zirabatigisa ibaroha mu nyanja bararengerwa barwanyaga ubwoko babusuzugura burya nta gusuzugura umwana w'umuntu utaremye nta gusuzugura umuntu utishyize utigeze uha agasatsi na kamwe ku mutwe we agusuzugura umuntu ngo n'umukene ati ntiyishoboye oya biragatsindwa gusuzugura umuntu uyu muntu ashobora gukena ejo agakira uwari umukene agakira uwari umukire nawe agakena ibyo byose n'iby'isi birashira niyo mpamvu umuntu adashobora gusuzugura uwataremye uwatashyize agasatsi ku mutwe we mujye mukunda abantu uko imana yabagize igare ry'umuntu ntawe uzi iyo rimuganisha imana uyitange igihe hari igihe iguha amahirwe ejo ugakira ejo ugasanga yo warakennye hari igihe iguha ejo ukawukennye hanyuma ejo ugakira niyo mpamvu mbabwirane mureke gusuzugura abantu kuko ntimuzi yo Uwiteka icyo yamuteganyirije ahubwo mukunda imana nabo yaremye kuko Uwiteka niwe ugena nimukareba abantu ngo mubasuzugure ahubwo mujye mukunda ishusho y'Uwiteka imana abisi niyo mpamvu mbabwira yewe mu rudakazi ngo nimucogore ntimucogore nimusenge musenga n'umwete musuka amaganya imbere y'Uwiteka ufite amagorwa n'ibibazo utotezwa n'ugirirwa nabi wese nimureke kwigunga mureke kwiheba nimusenge mudacogora kuko Uwiteka imana nayo ntagicogora yo icogoye twese yo twashira dore satani yirirwa ajarajaza ingabo zayo kugira ngo yo atwice aturimbure aduteze agahinda
na makuba twigungeyo mwana w'Imana nimureke tureke gucogora kugira ngo Imana izaduhembe ibyiza byayo ubuziraherezo twibanire nayo akaramata amina murakoze murakarama bayoke bumve bumvereze amatwi nayo kumva amaso nayo kureba umutwe nuwo gutekereza kuko n'akabindi n'agakono k'ibitekerezo isoko ry'imitekerereze myiza ya kijyambere abo n'abaruda gusa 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 dutoroda duta turimo kurya tizi Banyarwanda Banyarwanda kazi mwese muzaririmbe demokarasi ibihe byose Rwanda gihugu hunda twasigiye n'abasogokuza bacu Rwanda ya gihanga ngomijana twebwe abana mu Rwanda tuzakubaka amaboko yacu azakorera Rwanda abakuru abatoya twese tufatanije hamwe kubaka urwatubyaye Rwanda twishire twizane Democracy ni yo democracy Rwanda Rwanda twishire twizane uri demuka nasiruse Rwanda Rwanda twishire twizane uri demuka nasiruse Democracy, Twarigezemo muri demokarasi nziza yihuse Rwanda Rwanda twishire twizane muri demokarasi yihuse Rwanda Rwanda twishire twizane muri demokarasi yihuse Banyarwanda Banyarwanda kazi mwese muzaririmbe demokarasi ibihe byose Democracy, majyaruguru iburasirazuba iburengerazuba n'amajyepfo utirengagije umujyi wa Kigali uyu ni Barafinda Sekibo Fred umusaza w'ukuri w'akataraboneka ufite impamvu nziza nyinshi 200 n'ibihumbi 200 ku rwego rwa Afurika ariko 200 kubwo mwihariko n'uwo guteza imbere tunyuze muri Ruda rero nkaba ndi perezida wa Ruda Iyi ni demokarasi, demokarasi yihuse. Demokarasi. Kubera iyo ntavo nta mukuru utagira mukuru we ndaje ndi mukuru wabo. Mu majyaruguru iburasirazuba iburengerazuba n'amajyepfo utirengagije umujyi wa Kigali uyu ni Barafinda Sekibo Fred umusaza w'ukuri w'akataraboneka
ufite impamvu nziza nyinshi 200 n'ibihumbi 200 ku rwego rwa Afrika ariko 200 ku bw'umwihariko n'uwo guteza imbere tunyuze muri Ruda rero nk'abandi perezida wa Ruda iyi ni demokarasi yihuse.